Turabaramukije, turabasuhuje, abadukurikira iteka ryose, turabakunda. Hano kuri televiziyo zacu, njyewe muri kubona hano inkuru mama TV show. Turakwakiriye hano, turanagusuhuje cyane. Ni karibu, wakoze kuza. Wakubwira abantu badukurikiye. Nanjye ubwo ni umucyo cyane ati gute. Maze iminsi akazuba kari kuva n'imvura iri kwiruka bimeze neza. Ese bimeze neza n'ejo haguye imvura ahubwo isa nk'iteye ubwoba. Wowe umeze neza? Ese umeze neza ndashima yo mu ijoro. Usengera muri Madini? Yesi. Niyo abantu bakinywe ndasengera ariko nabatirije. Nta dini ugira? Nabatirije kuri ADEPR. Abatirijwe muri ADEPR uranyibukije noneho ariko kuba ADEPR noneho mugiye koroshya ingoyi menya ngo mwarasanze ngo ibintu musanzwe mukorera abakristo n'ubundi bitabavanaho ko bashobora gukora icyaha ngo mushaka kuba mwarasanze gutegeka abantu ibintu bambara kubategeka uko batwara imisatsi yabo ariho kuba nko kubahohotera ngo mushyiraho itangazo ko mubirekuye wogeze besha muri iyi mihanda iri hano hanze wabonye ko hari itangazo ryasohotse ariko nubwo bwose ndavuga nk'umukirisitu ADEPR hari itangazo ryasohotse rimaze nk'amasaha abiri ahita hasohoka rimwe hariho fake news bisobanura ngo nyine inkuru bari batangaje ntabwo burya yari yo kuko n'umuvugizi wa ADEPR yaje guteraho komanteri abivuga ko bitari byo ariko nubwo bwose bavuze ko bitari byo abakirisitu bamwe ku mpande zigiye zitandukanye bahise bavuga ati ariko nk'abayobozi bacu ba ADEPR bakabyize ahubwo bishatse kuvuga ko umuntu wakoze iriya fake news ari umwadeperi urambiwe arambiwe gutegeka uko yambara gutegeka ibya uko akora umusatsi we ubwo ni icyo kunywa kizazamo kuko n'ubundi none se n'ubundi icyo kunywa cyo we ntabwo bagishyizemo ariko bibiliya tuvuga ngo vino ni umukobanyi ariko ikongera ikavuga ngo umubiri utagira vino uba warapfuye ni amayobera ni amayobera batajya kuvuga abakatolike hajya wowe usengera njye nta deni ngira okay ahantu hose ndasenga si uko wavuze ariko mfiteho n'abatirijwe njye n'abatirijwe mu katolike bakomezwa ntabwo kasitiya ariko muri rusange si ndi umunyedini ese icyumweru cyiza cya mashami icyumweru cyiza okay nanjye rwose ariko n'abantu ntabwo bagakwiye kuba abanyedini nanjye uko mbihamya cyangwa uko nabiteraho nabivugaho burya umusatsi ipantaro ijipo kugira ute gusiga inzara nk'uko wabivuze mu itangazo ntabwo ari byo bigaragaza ko umuntu ari umunyabyaha mugahita munaboneraho kutwita abanyamahanga tukaba ba diaspora mu gihugu cyacu kubera ko twebwe tubishyiraho aya ni amahame y'idini ngo bariya ni abanyamahanga abanyamahanga sinzi tuzifashisha pasiteri n'aba bishop tugiye kuzabatumira baza batubwira abantu bashingira bita umuntu w'umunyamahanga umunyamahanga ni umuntu mudahuje ukwemera mu bisate by'amatorero ariko by'amatorero ngenzi ko umunyamahanga wowe si wavuze ko uri umuntu w'ADEPR ubwo kuba uri kuvugana nanjye ahubwo uri kuvugana n'umunyamahanga kandi turimo ururimi rumwe nurumva amadini ukuntu abifata niba uri umwadeperi nyine ugomba kuvugana n'umwadeperi niba ugendana nanjye tudasengana uri kugendana n'ikizira none se iki ni ikibazo ngiye nibaza nimba abantu tudasengera amwe turi abanyamahanga hari ama worship team agiye atandukanye asengera mu matorero agiye atandukanye akoresha indirimbo z'ibyo z'andi madini ese buriya nta dini mashorinzeho cyangwa nta dini mvuze ese iryo dini mwebwe muvuga ngo bari n'abanyamahanga mwaba mufite indirimbo zabo imwandikiye
mukoresha mutakoresha kuko ushobora kuba njye mfite imisatsi inyuma ndi kuririmba indirimbo ariko uwo mwa DPR uraza guteza igitambara kayiririmba ese arega buriye hari kintu abantu bagomba kumenya batanatekereza ariko nacyo ni nka byayo nituba tuvuga babyirengagiza babizi babizi neza kubera ko ubwishi bwa madini iyo ukurikiranya amateka nubwo ntawe wakera cyangwa ngo mbenze amateka cyane iyo ukurikiranya amateka y'ukuntu amadini yagiye aba menshi tuzi neza ko haje dini rimwe mu Rwanda rizanwa n'abamisiyoneri rero kuba haraje handi madini tukaba tugejeje umubare w'amadini udashobora kubara abantu bagomba kubisobanukirwa neza ko ibi bintu bijyanye no kutumvikana kuba hagati yacu amashyari amatiku indanini urambwira ngo kubera iki idini ryaje ririmo iyi dini rero rimwe habayemo abapadiri babiri batumvikana padiri umwe yahise ajya gushinga abaprotesta suzi ko bagikunda kubita bahakanye ubwo urumva baturutse ku bakatolike noneho nawe aragenda ashaka abandi bayoboke kandi no kuvuga ngo wowe iyo nzi ibyo ugendera amahame yawe nkuramo rimwe akaba ari byo nanjye njyana kugenderaho niho havuye kuvuga ko kunywa inzoga ari icyaha noneho ubona ko bo abaprotesta bajya kumera nk'abakatolike urumva noneho nabo baragenda bashinze idini bagiranye amakimbirane baravuga ati amadini yose anywa inzoga urumva havamo undi rero ahita ajyana umurongo umwe uwo muri bibiri uzi ukuntu ingana imaze gukuramo umurongo umwe akaba ariwe ushingiraho wubaka iki idini nawe ugakomveka abandi bantu ugashaka abandi abayoboke bawe ukababwira ati mwebwe nta kunywa inzoga ibiki n'ibiki idini ryanjye rishingiye kuri inzoga nizo ziteye ibyaha a b c d ugakomeza abapfani ko tubashwanye nabo bashinga abo batwaniyemo niwe ndabasha kuba bapfuye amaturo nta wamenya babonye ko barasigaye barwanira mu nsengero rero bavuze ngo ntibyarabaye urumva bakaba bagiye gushinga irindi dini abantu bamaze kubona ko noneho amadini ari bizinesi ari ibintu ushobora guhungiramo ubushomeri n'ubukene buri wese yabona umupasiteri mugenzi we ukuntu ari kubarya amaturo ariko hari uziko hari ahantu umuntu yatuye bitanu bagatangaza bitatu urumva ay'abandi atarimo batangaje batuye ari umwe kandi we yatanze bitanu ubwe ariko bavuze ko batuye bitatu ntabwo ngiye gutura urumva iyo umaje kumenya ko mugenzi wawe akurya uravuga ati ibintu birimo akantu nanjye ndashinga idini sabayoboke nanjye ndafata idini ndijyana ahandi warabibonye baswa sinshaka kuvuga iyo mugiranye ikibazo mu itorero ubona ko havamo umwe agahita ajya gushinga irye agashinga irye urero ni nk'umuntu wayoboye ntabwo waba warariye ku maturo ngo umuntu agukandamize kandi nawe uzi kuvuga wajya gushinga iryawe amadini ni uko yaje ibyo kuvuga ngo uyu usanywa ngo uyu ntiyambara gutya ngo uyu ntadefiriza ngo uyu ntagira gute ese ku bwiza bw'umusatsi ari umugore na esiteri ubizi yabaga yambaye ibintu byose ibirombe ibintu byose bimuriho ibyo ngibyo byo kuvuga ngo umusatsi wapi buriya ahubwo riratangazo ribaye ari ukuri ukareba noneho abantu bari mu idini baboshywe n'idini batarimo kubera babikunze ahubwo barimo bari muri batambona batabona ko naguye wabikomoraho gato wowe uremeza ko abantu bagumana na tirere bazigumana kubera ubukene none se ni abakene none se na tirere ntizirushya uzi ko mbitiranya ibintu nta gishoro kijyamo umusatsi usanzwe kijyamo ariko atari cyinshi wowe kudasukisha subiza utubundi ngiye ni umuntu w'umurokore none niba uri umurokore ibintu utabaho ubwirwa n'iki ko bitaba amafaranga ariko niyo mpamvu bavuga ngo amadini ariyongera ariko abakizwa bakaba baki abasobanukiwe cyane babonye ko bino bintu birimo akantu ariko reka mubaze inzira itujyana mu ijoro n'imwe sibyo twese dusenga tuvuga ko dushaka ijoro kubera iki dufite inzira nyinshi zo kunyuramo
wabisobanura izo nzira nizosobanuye kare zatewe n'inda nini ibyo bintu se byo vanga inzira nyinshi ko bavuze ko inzira nyinshi zigera Roma harubwo bigeze bavuga ko inzira nyinshi zigera mu ijuru ukijuru nimenye nta muntu ari wajya matugaruka tukije aha rero wasobanura gute ukuntu dushwana tukaryana dupfa madini n'abanyamadini ubwabo bakabatumvikana tukaba tubona n'ubundi ari hasi hejuru buri gihe ari abayashinga hano kuri YouTube ari abayashinga bafite amazu basengeramo ejo mu gitondo barasaba bakatubwira ibitandukanye n'ibyo twababonaga sibyo ariko byaye nimuvuga mu banyamahanga urabona ko nimba ndewe nsengera ngaho tudahuje idini ushobora kudataha uko bwanjye ariko ubwo runtako ndabona kandi abantu nyakuri gusenga nyakuri itegeko rikomeye by'ubwami bw'Imana iryo itegeko yasize Yesu yavuze muke ngo mukundane mbaraza urukundo urumva mukundane bamwe ku bandi hanyuma ibyo bintu byo kukubona nka kubona midini harimo urukundo oya tarukundo rero niba udakunda mwene so umuntu udakunda mwene se nta yes hanyuma mwene so nuwo musengana gusa no muhuje idini ubwo rero uvuze ku madini ntabwo twavuga abanyamadini ahubwo ubwo ni idini idini ni inzu idini ni inzu idini ni inzu ubwo naho ngaho hagize idini ubwo nyine ni idini ariko uri muri iyo nzu ntabwo yagakwiye kuba umunyedini ariko abantu bagaharaniye gukora ibyiza kugirango bazabone n'ubwami bw'Imana ariko ubundi icyo dukeneye ni ibintu byiza sibyo ntabwo ari ibyo turya ntabwo ari ibyo tunywa ntabwo ari ibyo twambaye ahubwo wowe niba utanywa inzoga ukaba ufite ishyari ukaba ufite amatiku ukaba ugambanira mugenzi wawe urumva no mu rusengero bajyanamo uburozi niba nta gahinda bibateye ibintu zimaze kuvuga mukore subscribe ibituma tuvuga ni ukugira ngo nyine abantu bikebuke tugire urukundo adusenge bituviye ku mutima ntago ari ukugira ngo amadini tuyakureho ariko ubu wejejwe mu idini hanyuma rero turabasabye niba nta mutima mubi mufite mudukore subscribe mukoreshe ya mukore comment kugira ngo ubutaha ibindi biganiro tuzakora bizagende neza.